igitangaza cyawe inshuti y'umusaraba ntabwo izanu kizakomoka igitangaza cyawe ntabwo uzaho gihagaze inzira uzatabarirwamo ntabwo uzizi ariko ndagutangaza ngo zirahari ntabwo nzi imyaka umanye ikigeragezo ushaka kumanye kanseri imyaka myinshi ushaka kumanye diabete imyaka myinshi ushaka kumaze imyaka arabuze urubyaro ushaka kumaze imyaka utabona utumva nitwa Bishop Mukanziga Brigitte ndu mudamu ukorera Imana ushima Yesu itorero nshumbye ni Power of God Ministry rikorera hano Kicukiro mu mujyi wa Kigali kandi itugire neza reka dutangire dusenga umwami Imana Imana Isaka na Yakobo na Abrahamu Imana yaremye ijuru n'isi Imana yo kwizerwa Imana ikomeye Imana igirengera ubwoko bwayo Imana ituyobora kandi katugirira neza Mana uyu mwanya turawusengeye ku mwanya w'ijambo ridasanzwe abantu bavuga amagambo ariko uje uvuga ijambo rikomeye Ijambo ryawe rirakiza ijambo ryawe rirabohora ijambo ryawe rihindura amateka uwaryizeye ahabwa umugisha uwaryizeye akira uburwayi uwaryizera imubera icyerekezo reka iri jambo ribera abantu imbaraga zibongera iminsi yo kubaho iri jambo ribabere igihe gikomeye mu gihe bahuye n'ibibazo ijambo ni ijambo tuboneramo umugisha ukomeye ngaho bariteze amatwi nibahabwa umugisha kandi nibahabwa imbaraga kandi nibizera bashe gukira muri byose mu izina rya Yesu amen Imana yo mwijuri tugire neza reka turebe ijambo riri mu gitabo cy'umugaragu w'Imana witwa Mariko ni igice cyaho cya gatanu umurongo turasoma umurongo wa 21 kugeza aho turi buhagararire havuga ngo Yesu akiza umugore wari umaze imyaka 12 ari mugongo Nuko Yesu aragenda mu bwato asubira hakurya abantu benshi bateranira aho ari iruhande rw'inyanja umwe mu batware b'isinagogi witwaga Yayiro araza amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye aramwinginga cyane ati nanjye aramwinginga cyane ati agakobwa kanjye karenda gupfa ndakwinginze uze ukarambikeho ibiganza byawe gakire kabeho imana yacu ishimwe murongo wa 22 ariho hantu ngira ngo tuze kumva naho cyane aragenda ajyana nawe abantu benshi baramukurikira bamubyiga nuko harimo umugore wari imugongo wari abimaranye imyaka 12 ababazwa no bavuzi cyane benshi bagerageza kumukiza bamumarisha ibintu bye byose abitangamo ingemo ariko ntibagira icyo bamumarira ahubwo arushaho kurwara yumvise bya Yesu araza aca mu bantu amuturuka inyuma akora ku mwenda we nuko yari yibwiye ati ninkora imyenda ye gusa ndakira uwo mwanya isoko y'amaraso irakama amenya mu mubiri we yuko akize icyago Yesu atugirire neza Imana yacu ni Imana y'amahoro Imana yacu ni Imana y'igitangaza Imana yacu ni Imana ikorera mu gihe abantu batazi ni Imana igimanuka igakora kandi cyane ibikomeye igakora kandi cyane ibyo abantu badatekereza reka mbwire abantu yuko ubundi Imana ikora ibyo abantu badatekereza kandi Imana ikora ibyo abantu badashoboye niyo mpamvu yitwa Imana haleluya ikora ibintu byananiye abadokiteri igakora ibintu byananiye abanyamafaranga igakora ibintu byananiye inzobere abantu bakora ubushakashatsi cyane bakananirwa kumva ibintu Imana ikora ibyo rero ni by'Imana imanuka ikabasha gukora Imana yacu ihabwa icyubahiro izi ni inkuru zijya zifasha ubugingo bwanjye cyane ndetse zigafasha umutima wanjye cyane kubera ko Iyo nsomye inkuru za Yesu nsanga atandukanye n'abanyabwenge tuzi mwisi
mu byukuri isi yacu ifite abanyabwenge, isi yacu ifite abantu babashe kwiga, isi yacu ifite abantu basobanukiwe cyane, ariko ibintu Yesu akora bijya biyobera abanyabwenge. Bibiliya irambwira ngo Yesu yari ari mu bwato muri make yaratemberaga, ariko kubera ko yakoraga ibitangaza byinshi, kuko abantu bamwizeragamo imbaraga, kuko yari yarakoze imirimo igaragarira amaso y'abantu. Haleluya. Arangije ngo amaze kugira amaze kubona ngo atembera muri ubwo bwato, ngo abantu bamwuzuraho benshi. Bamaze kumwuzuraho hazamo n'umuntu umwe witwa Yayiro. Yayiro we yaje nk'umuntu wifitiye ikibazo, yayifitiye ikibembe, yayifitiye ikigeragezo, ngo umwana we yararwaye. Arangije ambwira ati mbabarira, agakobwa kanjye kagiye gupfa, agakobwa kanjye byarangiye. Bivuga ko yari yaragiye mu baganga byaranze, bivuga ko nawe atari yaraciye. Ariko noneho Yesu amanuka ajya gukiza ka gakobwa, ngo muri ba bantu re mu kujya gukiza harimo umugore wundi nawe wifitiye ikibazo, ari we muntu nashatse kuvugaho cyane. Uyu mugore ngo yari afite ikigeragezo, shuti z'umusaraba. Ibigeragezo biba byinshi, ibigeragezo biragwira, ariko yari afite ikigeragezo gikomeye. Habwo nzi ikigeragezo unyumva yicaranye, habwo nzi ikigeragezo agendana, hano ubwo nzi igihe akimaranye, ariko uyu Bibiliya iravuga ngo yarakimaranye imyaka 12, kandi icyo kigeragezo ngo nicyo umugore wajyaga mu mihango. Iyo mihango ntabwo yakamaga, iyo mihango yarayimanye imyaka 12, yagendanaga nayo, yayitahanaga ubukwe, yayisuranagamo abantu. Cyari ikigeragezo yabanye yageze aho ariyakira. Bibiliya iratubwira ngo uyu mugore amaze kubona iki kigeragezo ntabwo yigeze yicara, yagiye mu baganga, ajya mu baganga batandukanye. Ariwo navuze ngo Yesu akora ibyo abantu bananiranye, bananiwe, bagerageje bikanga. Ajya mu baganga, ajya mu bikizungu, ajya mu binyarwanda cyangwa mu bindi byose bitandukanye. Ariko Bibiliya irambwira ngo ingemu ze zose zari zarananiranye, yari yarazitanze zirashira, ibintu bimushiraho, amafaranga amushiraho, amaka amushiraho, ubutunzi bumushiraho. Umugore ariko aranga sigarana iki? Cya kibembe cyo kuva. Habwo yavaga rimwe mu mwaka, habwo yavaga rimwe mu kwezi, yavaga buri munsi, buri munsi yaravaga. Umugore amaze kubona ko ibintu bimushizeho aratuza. Ariko none aza kuza muri ba bantu bajya kwa Yayiro, bagiye kubonana na Yesu agiye gukiza wa mwana. Nawe ni aho yaje rero. Akihagera igitangaza cyawe nshuti y'umusaraba ntabwo izantu kizakomoka. Igitangaza cyawe ntabwo uzaho gihagaze. Inzira uzatabarirwamo ntabwo uzizi, ariko ndagutangaza ngo zirahari. Ntabwo nzi imyaka umanye ikigeragezo. Ushaka umanye kanseri imyaka myinshi, ushaka umanye diyabete imyaka myinshi, ushaka umaze imyaka arabuze urubyaro, ushaka umaze imyaka utabona, utumva, ukavuga ngo byararangiye. Ariko reka mvuge ngo kwa Yesu ntabwo birangira, kwa Yesu birashoboka, kwa Yesu birakunda, kwa Yesu amateka arahinduka, kwa Yesu abarwayi barakira, kwa Yesu sida zirakira, kwa Yesu kanseri zirakira. Ibintu abaganga bakomeye bananiwe, ibyo batarimo kubonera imiti, ibyo batarimo kubonera ubushobozi, ibyo barimo gukora ntibikunde, ibyo Yesu nibyo agiye kubanza gukora kandi bigashoboka. Haleluya. Imana yacu ni Imana ikomeye, Imana yacu ni Imana idasanzwe, Imana yacu ni Imana ikora mu gihe gikomeye. Reka mabwire, hari umugabo njya nkunda cyane witwa Zakari na Elizabeti, bakoreye Imana bayikorera bari mu kigeragezo, bakoreye Imana bayikorera barushye, bakoreye Imana bayikorera ari ingumba, bakoreye Imana bayikorera batazi ko bazabyara, ariko bari bafite ijambo ry'uko Imana ishoboye byose, bari bafite ijambo ry'uko Imana izabagirira neza, bari bafite ijambo ry'uko Imana izabarengera, izabaha urubyaro, izabatabara, izabakura mu maso y'abantu babavuze, mu maso y'abantu babaneguye. Ariko Uwiteka Imana nyiribishye ngo yitegereza Zakari akiri ku murimo w'Imana, yitegereza Zakari akivuga ubutumwa, yitegereza Zakari akiri mu mwenda w'ubutambyi. Irangije Uwiteka amanura igitangaza cy'urubyaro, ikimanurira kwa Elizabeti. Zakari yibereye mu rusengero arimo gukora umurimo w'Imana. Habwo nzi ikigeragezo cyawe ufite aho uhagaze, ariko ndavuga ngo mu kigeragezo urimo ugihagararanemo kwizera, ugihagararanemo gukomera, ugihagararanemo gusenga, uhagararanemo
ukivuga Imana ugihagaraye mu gikiranuka ugihagaraye udakangwa na biracitse ugihagaraye mu kivuga ngo Imana yacu iri ku ngoma Imana yacu iracyashoboye ku isaha no ku gihe cyayo Imana iraje ikore Imana yacu ihabwe icyubahiro rero uyu muntu niko byagenze uyu mugore niko byagenze kuri Yesu yabonye abantu benshi buzuye kuri Yesu kandi abari buzuye kuri Yesu bose bari bafite ikibazo cyangwa se bashakaga kumureba ariko uyu mugore we yari ifite ikibazo cyo kiri special avuga ati ngendambiwe no kwambara imyenda nyanduza ndambiwe no kubona abantu banyinuka abaganga bose baramenye nta hantu nivuje aho nsigaje Ni kuri uyu mugabo witwa Kristo uyu bamumbwiyeho hari nibyo mbonye koze kwa Yayiro ibyo mbirebesheje amaso yanjye akana kagakobwa karakize ka Yayiro ahari nanjye Imana yangirira neza ahari nanjye Imana yantabara ahari nanjye Imana yanyibuka nubwo ndimo kuva nubwo imyaka ibaye 12 nubwo abaganga nabagiyemo nubwo ibintu byananiranye ariko ndumva mu mutima hambira ngo kwa Yesu bira shoboka abantu bakeneye kumva kwa Yesu bishoboka abantu bakeneye kumva kwa Yesu byemera abantu bakeneye kumva kwa dogiteri byanze ariko Yesu ari umukuru w'abadogiteri abantu bakeneye kumva kwa Yesu ari umunyambaraga umugore ntabwo yitaye kujya mu maso ya Yesu ahubwo yagiye inyuma y'abamurwandira kwegera Yesu aragenda sesera abamutera ibitugu abamusunika abagira bate ariko umugore avuga ati uyu ni isaha yanjye iyi ni itari cyanje uko nokwibukwa kwanje nabonye kiza kwa Yayiro kandi numvishe kwa humuye impumyi hari ibintu numvishe kuri Yesu reka nkubwire wa mubyeyi wunyumva ufite ibyo wumvishe kuri Yesu nubwo uri mu kigeragezo Hallelujah Yesu. Reka nkubwire nubwo urwaye ufite ibyo wumvishe kuri Yesu. Wumvishe abandi yakijije, wumvishe aba yagiriye neza, wumvishe imbaraga z'uyu mugabo Kristo. Reka babwire kwizera Yesu ni imbaraga zikomeye. Ah, nasomye ijambo rimwe riranyubaka kandi rirankomeza nibuka ko Yesu ngo yageze ku mpumyi ngo yampumyi nabwo yarebaga iyo mpumyi nabwo yarize umuyisi n'umugenzi kandi nabwo yari yarigeze avuka areba yavutse ari impumyi bivuga ngo ntacyaha yari yarakoze yabaye mu nda ya nyina bimeze gutyo na nyina amutwise yarazika atwita umwana muzima ufite amaso areba ufite buri kimwe cyose ariko akibyara abaganga bambwira ngo ubyaye umwana utarora Imana yacu ni umukozi w'umuhanga igihe kimwe ngo Yesu ageze kuri ya mpumyi akora ikintu gikomeye amuhumura amaso abantu batangira kubazanya bavuga ngo ariko uriya ni wa wundi wabaga ku muhanda asabiriza uriya ni wa wundi utararebaga uriya ni wa wundi biba wa wundi bivugwa n'abantu batandukanye ariko nabagira confidence aravuga ngo ni njyewe wari impumyi Kristo yarampumuye Kristo yangiriye neza Kristo yarantabaye kandi nta kindi yakoze yafasha ko ndasiga ku maso yanjye ariko icyo nzi cyo ndareba yanyoheje isoro wamu nihagira ku maso ndareba Yesu ni umunyembaraga ndabwira abantu ngo gukiza kwa Yesu ahubwo bisaba ibintu bikomeye ahubwo bisaba kwamwizeye mbene mbere ukiza ko Yesu ari umukiza wawe ukiza ko Yesu ashoboye ukiza ko ari umunyembaraga akakanya yako aho waba wiciye hose aho waba uri muri Afrika aho waba uri ku isi hose Yesu yagusanga yambwiriza akagukiza ubumuga akagukiza kanseri akagukiza umutima akagukiza sida akagukiza bya bindi wumva abaganga bananiwe akakanyurabutse wizeye Imana yakugirira neza haleluya Rero nuko byagendekeye wa mugore yarizeye azamura kwizera uwo mugore wavaganiwe nkiriho amaze kukuzamura hakindi yakoze hago yahobeye Yesu Yesu ntiyamurambitse w'ibiganza Yesu ntabwo yamuhamagaye mu izina ahubwo umugore yakoze ku myambaro ya Yesu imyambaro ya Yesu ibaho ubutware imyambaro ya Yesu ibaho buri kimwe cyose iyo wabashije kumwizera aho wakora hose kuri Yesu wabona igitanga Umudamu arangije gukora kuri ya myambaro ngo agiye kumva yumva isoko y'amarasira kamye
ngo agiye kumva yumva igitangaza kimanutse mu mubiri. Iyo Yesu akoze umuntu arabimenya, abaganga batangiye kubona negatifu. Iyo Yesu yakoze batangiye kuvuga ngo bya bibyimba ari urwaye mu gifu byagiye he, batangiye kuvuga ngo mbere ko twabonaga urwaye diabete yagiye he, batangiye kuvuga ngo za sida zakize gute. Hari abantu benshi batemera ko Yesu yakiza sida, hari abantu benshi batemera ko Yesu yakiza kanseri, ariko tubonye Imana n'abantu b'Imana Yesu abakoraho ibintu bigatungana. Tubonye dusengera abantu batandukanye, tubonye dusengera abantu barwaye kanseri, tubonye dusengera ingumba, tubonye dusengera abantu bafite ibibyimba kuri za matrice, tubonye dusengera abantu bafite ibibyimba ku gifu basubira kwa muganga bakabibura. Habwa ari ukuvuga ngo ni Bishop Brigitte, ahubwo ni Imana ihagaze muri nje, ni Imana ikora imirimo n'ibitangaza, ni Imana yamvuzeho mbere yuko mvuka. Ngwibwira Yeremiya ngo iramubwira ngo nakumenye utaraba urusoro mu nda ya nyoko, mwereza gukora umurimo wanjye. Ni iki Imana yadusigarije kugira ngo tubohore ababoshye, ababoshye mu burwayi, ababoshye mu bigeragezo? Reka mbabwire, umuntu ashaka kuba mu myaka atabyara akaba witata igashira ibiri igashira itanu igashira, akavuga ngo abo twashakanye barabyaye, akavuga ngo abatungana barabyaye. Ariko ndagira ngo utangarize ngo izisa hari igitangaza Imana imanuye ku buzima bwawe, hari izindi maraga Imana imanuye. Yesu uko yari ari kera n'uyu munsi niko akiri. Dufite Imana ikomeye, nshuti z'umusaraba. Abantu bakeneye kwizera uyu mugabo Kristo, abantu bakeneye kumva ko afite ububasha, abantu bakeneye kumenya ko uyu mugabo tuvuga ari we boss uyoboye isi n'ijuru, ari we wahambiriye Satani kuzimu, ari we wubika ibintu akabyubika, yabyubura akabyubura, ari we uvuga ngo baho ukabaho, yavuga ngo urapfa ugapfa. Abantu bakeneye kumenya ko hari ibintu byose abishoboye, nibamushyiriraho limite, yavuga ngo hari ibyo ashoboye n'ibyo adashoboye. Yesu wacu arashoboye, Yesu wacu ni umunyembaraga. Uyu mugore yatwaye igitangaza, abaganga barananiwe. Yesu abantu nibajye kwivuza ntabwo mbibuza, ariko banamenye ko hejuru yo kwivuza hari n'umugabo witwa Kristo wazaga akora imirimo n'ibitangaza. Nasomye ijambo ry'Imana ribwira umugore wari wapfushije umwana, ayiwe mana we, Imana yanjye ndumva mfashijwe. Uyu mugore yapfushije umwana, haramurwaza abantu barabimenya, karitsi imenya ko yarwaje umwana ngo ari mu mudugudu wa Nayi, abantu baramusura ariko biranga arapfa. Amaze gupfa yagiye byarangiye, hagoba ku mugabo witwa Yesu. Ndavuga ngo mu kibazo wicayemo Yesu araje, Yesu arakugobotse, Yesu araje avuze irindi jambo rishya. Haleluya. Imana yacu ni umugabo udasanzwe, ni umugabo udasanzwe, akora ibyo abantu batabasha gushobora, akora ibyo abantu batabasha kumva. Ndavuga imbaraga z'igitangaza. Abantu ntabwo bemera ibitangaza, abantu ntabwo bemera ko bishoboka. Ariko uyu mugabo wapfuye akazuka ku munsi wa gatatu, yazukanye imfunguzo, yazukanye ububasha, kandi ubwo bubasha ntabwo yabusubiranye mu ijuru, yabusigiye abamwizera bose kugira ngo abashe gukoreshwa n'imbaraga z'Imana. Arangije ngo araza akora ku mwana, umwana arazuka. Ndagira mbwira abantu ko hari ibintu Imana yazura byari byaranze, ndagira mbwira abantu ko Imana hari ibyo yakora byari byaranze. Rero navugaga ngo hari igitangaza Imana yakora ku buzima, navugaga ngo hari imbaraga z'umugabo witwa Kristo. Ndimo soza, navugaga ngo hari icyawe yenda wabonaga kitarimo gukunda, navugaga ngo ubuzima bwawe wabonaga burimo kwanga, navugaga ngo wabonaga hari ibintu ugerageza byose bikanga, ukavuga ngo ariko bimeze bite, ukishyiriraho igihe cyawe cyo gupfa, ukavuga ngo narivuje birananirana. Ariko hejuru yuko wivuje bikanga, ndajya kubwira ngo hari umugabo witwa Kristo niwe ndimo gutangaza muri aya masaha. Ndavuga ngo umugabo witwa Kristo haracyari ibyiringiro ko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka. Ndavuga ngo byari byaratemwe, wari uri mu gikombe cyitwa baka, wabonaga byaranze, wabonaga nta nzira, wabonaga bidakunda. Ariko Uwiteka Imana nyir'inshuru, ya yindi yaduhamagaye, ya yindi itabeshya, Imana yayandi mahirwe ya kabiri ku buzima bwawe. Ngiye kugusengera ukuboko kw'Imana kukurengere,
ngiye kugusengera kugira ngo ubashe gutabarwa, ubashe kwakira izindi mbaraga nshyashya. Birashoboka ko ari waraguye ukaba utari ucyumva imbaraga z'Imana muri wowe, ukaba ari urimo kumva ko Yesu wawe atagikora, cyangwa ukaba utari ukimwizera, cyangwa ukaba utarigeze unamwizera. Ariko ndagushishikariza kugira ngo iri sengesho ryari gukura rigira naho rikujyana. Mana mu izina rya Yesu Kristo, Imana y'amahoro, Imana itabara, Imana ikomeza, Imana igira neza, ndasenze mu izina rya Yesu, Imana nigire neza buri umwe wese ubashije kumvira ijambo akakanya, atabarwe n'ijambo, arengerwe n'ijambo, amakuba n'ibyago bimujye kure. Ijambo rikomeye ry'Uwiteka ryongera rimusane, ryongera rimwibuke, ryongera rimugarure. Uwiteka Imana nyiringabo, uko ari urikera n'uyu munsi ni kukiri, warengera ugatabara, wagira neza nk'umutwaro ukomeye. Imana twizeye data nyiribishye, urakoze kugiye kubikora, urakoze kuhumurije imitima ya benshi, urakoze kukijije abantu benshi. Izina ryawe nirishyirwe hejuru mu izina rya Kristo Yesu, amina. Yesu abaha umugisha, Imana ibagirire neza. Ni Bishop Brigitte, uyo we Power of God, Al Shalom.